Kuva muri 2016 aho koperative Kudarika Amizero itagikorana n'abakorerabushake b'abakoreya bayifashaga mu buhinzi bw'umuceri ikora mu bishanga bya Kayumbu na Gatimbazi mu karere ka Kamonyi, bamwe mu banyamuryango bavuga ko ibintu byatangiye kuba bibi. Urugero ni umusaza Musonera Antoine n'umufasha we Eugene Mukamana bahamya ko umusaruro wagabanutse kandi ngo nuboneka inyungu igendera mu mafaranga abanyamuryango bakatwa bya hato na hato. Abakuriye bagihari yabo nubu bari bagihari batume tukugera ku ntego kandi bamenyaga ko umunyamuryango ashonje ariko turahinga dushonje. Guhinga ushonje ni uguhinga utagira icyo urya, ugahinga utagira icyo urya. Ejo nuko ejo nuko kuzagenda igihe isu zirangiriye kwera, kweza ukarya dukeya, bo bakarya byinshi. Barya byinshi kubera ko umutungo w'uwo muceri ntabwo ubona wose. Niba wagomba kubona 100,000 urabona 130,000. Kubera gukata bakanyamigezi, niba wakiririwe ni 5, niba urwaye kandi unyitabagaye ni 5, utinze kwanura ni 5. Bagenda badukata nk'uko niba shitingi yo gusaruriraho igura 900,000 baratugurisha ku 10, niba ngo 11 ubu ngubu baratugurisha umufuka kuri 2.5 kandi bawuranguje 200,000 cyangwa 100,000 n'amafaranga baduca 10%, ayo ngayo bakayakura ku mabroke yacu. Wumvise ibitekerezo n'amaganya by'umuryango, wakwibaza niba uhuriye muri koperative imwe na Murayire Janvier wemeza ko atera imbere umunsi ku wundi. Nkuzinga wenda ngewe mfite n'eshatu zirimo ebyiri z'inzungu nk'imwe nayo uzakoreye abagihari, ariko izindi ebyiri naziguze bagiye. Noneho ngewe ubwanjye nkaba na maze gukuramo inzu wenda ishyitse nka 3,000,000. Gusa bishobora kudashidikanywaho ushingiye ku buryo na koperative Kudarika Amizero itera imbere. Ubuyobozi bwayo buvuga ko abakoreya bayitangije muri 2012 ihinga umuceri kuri hektare 3, ubu ngo zigeze ku 118. Ngo yatangiye isarura tone 3 kuri hektari, none irasarura tone 6.8 kuri hektari. Bwemeza ko koperative yorohereza abanyamuryango mu buryo butandukanye kugira ngo n'imibereho yabo itere imbere. Koperative ibishingira mu bigo by'imari cyane cyane nko muri Sakimbo na Gisonga Musambira. Umunyamuryango ufite ikibazo ku buryo ashobora kwiteza imbere, tumufasha kuba uburyo twamuza n'ikigo cy'imari buryo bworoshye nta ngwate yindasabwe. Buriya abanyamuryango twaba tumaze kubikorera bashobora kuba batari munsi y'abanyamuryango bageze muri 500. Abanyamuryango batuye muri koperative Kudarika tugerageza uburyo igihe cyo kwishyura mituweli kigeze tugenda tukajya muri banki tukabakuriramo amafaranga, tugenda twishyura mituweli zabo akagenda agiye kwandikisha mituweli nta kindi kibazo afite akazishyura ku musaruro. Kugera urwego rw'igihugu rufite amakoperative mu nshingano rubarura agera ku 8,500 n'abanyamuryango basaga 3,000,000. Ngo bisobanuye ko abanyarwanda basaga 50% bari mu myaka yo gukora bibumbiye mu makoperative, bigaragaza ko adakoze neza byagira ingaruka ku bukungu bw'igihugu n'imibereho ya benshi mu bagituye. Ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi buvuga ko busaba kandi bugafasha abanyamuryango 18,000 ba koperative Kudarika Amizero kongera ingufu mu gukomeza ibyo abakorerabushake b'abakoreya babigishije kugira ngo irusheho gutera imbere.